mu Rwanda amaze iminsi haradutse ama group menshi cyane akorera nko kuri za WhatsApp menshi agakunda kwitwa ibimina. Ibi bimina byizeza abantu babyinjiyemo yuko ni batanga amafaranga runaka nyuma y'icyumweru kimwe iminsi 14 cyangwa se ukwezi bitewe n'umubare umuntu aba yatanze ngo izo groupe zigomba kugusubiza amafaranga yawe wari watanze kandi yikubye kenshi. Baba bavuga yuko ari ubucuruzi ko ayo mafaranga ajyanwa ahantu runaka mu nzobere zo gucuruza zikayunguka bakayakuzanira ariho n'inyungu. Benshi mu Banyarwanda babyirunduriyemo cyane ariko biza kugaragara yuko menshi muri ama groupe agamije ubutubuzi. Hari abagiye bafatwa n'inzego zishinzwe umutekano barafungwa abandi ntabwo barafungwa. Hari n'ababikora batari mu Rwanda. Byamenyekanye cyane ubwo hari abashoraga amafaranga yabo ariko bagategereza yuko abungukira bagaheba ahubwo nayo batanze ntagaruke. Ubu buryo cyangwa se ubutubuzi nubwo bisa nkaho ari bwo butangiye kwaduka cyane aha mu Rwanda bwagiye buba ahantu henshi cyane ku isi ndetse uza guhabwa izina rya Ponzi scheme bituruka ku mutaliyani Charles cyangwa Charles Ponzi wabukoze akamamara cyane kugera abwitiriwe the Ponzi scheme. Biba bimeze nk'igiti n'amashami yacyo nkuko umuntu umwe muri ruhererekane abafite abandi bantu bamushamikiyeho cyangwa bamwuririyeho. Inkuru ya Charles Ponzi ni imwe mu nkuru z'ubutubuzi zamamaye cyane mu mateka y'amafaranga ariko huzuyemo n'amasomo menshi cyane afasha abantu runaka badashaka gukora ahubwo bagamije kurya utwa abandi batavunitse bikitwa ubusahuzi. Iyi ni Gentil Gedeo Official Mukanya. Ndaguha ikaze turaganira kuri ubutubuzi bwamaye cyane buhombya benshi bukayobya imbaga. Ikaze. Afri Novators, ikigo cy'ikoranabuhanga mu itumatumanaho kirakwifuriza noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2023. Iki kigo cyazanye promosiyo ku 85,000 gusa 85,000. Niba uri ikigo gito gitangira business consultance cyangwa ubucuruzi buciriritse ubwo ari bwo bwose ushobora gukorera ku ikoranabuhanga, egera Afri Novators bagufashe kubaka urubuga wakoreraho, imbuga zo gutangiraho amasomo, imbuga z'ubucuruzi, imbuga z'ibigo bitandukanye. Afri Novators barazigwa muri promosiyo uyu munsi mu mwaka mushya ni 85,000 gusa. Banagufasha kandi kugenzura no gukoresha imbuga zawe nkoranyambaga. Ni abantu ubungubu bakwereka uko wakwegera abakiriya bawe ndetse ukanabona abandi bantu benshi batari bakuzi. Batanga domaine zitandukanye za .rw.com na .org mu gihe cy'umwaka umwe bagostingira website yawe. Batanga kandi emails eshatu ziri professional kuri website yawe. Website bagukorera imwe ibiri hagati ya page esheshatu n'icumi. Ku mbuga nkoranyambaga zawe Facebook, Instagram, Google na handi baragufasha guhura n'abandi bantu utari usanzwe uhura nabo. Ni n'abahanga cyane mu kugutegurira inama z'ikoranabuhanga abantu batarinze kwegerana muri sale. Bahamagare kuri 0785 73 78 78 cyangwa se usure website yabo ya afrinovators.com unabandikira ariko kuri info@afrinovators.com. Bati umwaka mushya muhire hamwe na Afri Novators. Charles Ponzi yavukiye mu Butaliyani hari kwa gatatu werurwe mu 1982. Sumubyara ari umukozi w'iposta. Ibintu byatumaga umuryango we utagira ibibazo bishingiye ku mafaranga ibyibanze barabibonaga. Ibisekuru bya Ponzi byari bizwiho kuba abacuruzi ndetse n'abayobozi bakomeye cyane, ariko kuba umuryango we waragombaga kujya ukora kugira ngo ubone ibibatunga byagoye cyane Ponzi. Byumvikana yarakiri muto, Ponzi yahoraga yibaza impamvu umuryango we nta kintu wigeze ukora ubyibuze bakorera amafaranga menshi bahunike babe nk'abandi bakire bari baturanye yabonaga. Aho kugira ngo agize gukora ahubwo yirirwe yirira iraha mu rugo cyangwa sahandi. Ntabwo yumvaga ahangayikishijwe n'akazi cyane, yumvaga ikintu cy'ingenzi ari ukugira amafaranga akayaryohamo. Ubwo yari amaze gukura, Ponzi yahawe umugabane mu mafaranga ya se wari umaze kwitaba Imana. Aya mafaranga hafi ya yose yayakoresheje yiyandikisha muri kaminuza.
nabwo ariko abihatiwe na nyina umubyara kubera yuko we yari ifitiye indi migambi itandukanye no kwiga. Ponzi rero aho kujya mu ishuri ngo atangire yige, yakoresheje udufaranga yari afite yarizigamye aturyamira ha koko. Yirirwaga yasohotse mu birori bitandukanye kandi bikomeye, nta mafaranga na make yatahanaga. Yaguraga imyenda ihenze ubundi agasinda, akagenda andi ku munani ubundi akajya mu rusimbi. Nta mabi na make ya Ponzi atakoze mu mafaranga yarazwe na se wari umaze gupfa. Ponzi yajya yishinga cyane inshuti ze zakomokaga mu miryango ikize, nawe akabaho nkazo. Ntiyibuke yuko amafaranga atunze ari amafaranga make y'umurage wa se nawe wari umaze gupfa. Ntabwo byatinze rero amafaranga yose yari yarahawe ahita amushirana. Ishuri rirahagarara, ntiyaba akigiye kwiga. Mu rwego rwo kumufasha, nyirarume yagerageje kumuha akazi muri kompanyi ye, ariko bwana Ponzi n'ubwibone bwinshi cyane avuga yuko atari umuntu wakora akazi nk'ako gaciriritse. Umupango kuri Ponzi kwari ukujya muri Amerika, ubundi akaba ariho yubakira ubutunzi bwe no kongera gushaka akazi. Ni mu mpera z'igihumbi magana cyenda. Mu gihumbi magana cyenda na gatatu, Ponzi yageze muri Boston muri Amerika. Yagiye muri Amerika umutima we yishinja icyaha cy'uko yari yaranze kumvira nyina wamuhatiraga kwiga cyane, nawe akabyanga kubi. Akavuga yuko nibura inzira yonyine izatuma abasha guhoza nyina aya marira yose ari uko yasubira mu Butaliyani nibura ari umukire. Uko azaba umukire n'inzira byari kunyuramo ntibyari bipanze neza, nawe ntabyo yari azi. Amerika aje kwigisha Ponzi isomo rikomeye cyane. Yageze muri iki gihugu nta giceri na kimwe asigaranye. Amahitamo yari asigaranye yonyine yari ugukora akazi k'ingufu kugira ngo abashe kubona icyo ashyira mu nda. Ponzi yamaze imyaka akurikiyeho akora ibiraka ataruhuka, ariko kwari ukugira ngo nibura abone ikintu arya gusa. Yavuye muri Boston hajya New York, ava New York arinda agera muri Floride hose ashakisha akazi. Rimwe akoraga ku maguriro, ubundi akoza amasahani cyangwa se ibikombe muri za restaurant, agakora no mu nganda. Utu tuzi twose nta na kamwe yamaragamo kabiri. Yasaga naho ari umuntu umwibone cyane, ntabwo akundaga akazi. Aho batamwirukanaga kubera ubunebwe, yafatwaga ari gushwana n'abakiriya akagenda ubwo. N'iyo yageragezaga kubona amafaranga menshi yashoboraga kuba yabyazamo ikintu gikomeye cyamubyarira nk'inyungu yose, yatangiraga kuyaryamo iraha neza neza, akibagirwa ibintu byose yanyuzemo mu minsi yari yabanje mbere y'uko abona amafaranga. Mu gihumbi magana cyenda na karindwi, bwana Ponzi yimuye ibirindiro ajya gutura mu mujyi wa Montreal muri Canada, mu byizere byinshi cyane yuko Canada ishobora kuba itandukanye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri Canada, Ponzi yahabonye akazi ko gukora muri banki y'Abataliyani yitwaga Banco Zorossi, yashinzwe n'Umutaliyani bakomoka mu gihugu kimwe, Luigi Zorossi. Aka ngaka kari akazi kamwe neza neza kameze nk'ako yari yaranze ubwo agahabwaga na nyirarume ari mu Butaliyani, akavuga ko ari akazi gaciriritse. Kubw'amahirwe makeya, aka kazi ntabwo Ponzi yakarambyemo, kubera ko igihe kimwe yaje gusanga sebuja Zorossi yari umutubuzi. Bosi we cyangwa se uyu Zorossi yakoreshaga uburyo bwa fraud busanzwe buhabwa akazi nako kwiba Peter kugira ngo yishyure Paul. Mu magambo makeya, yakoreshaga amafaranga yahawe n'abakiriya bavuba ahangaha kugira ngo yishyure abakiriya ba kera. Ibi yabikoraga aha inyungu za 6% kuri buri muntu wese ubikije muri banki ye. Iyi nyungu yari nini kubera yuko ari kubye kabiri yari isanzwe itangwa n'amabanki muri Canada. Nyuma y'uko bamwe mu bakiriya batangiye kuzamura ibirego by'uko bamaze igihe batabona amafaranga yabo, hatangiye gukorwa iperereza kuri iyi banki. Nuko Zorossi akimara kubimenya ko bamuvumbuye, acikana amafaranga yose yari asigaranye ajya kuba muri Mexique. Kugira ngo Ponzi nawe yirinde yuko yakorwaho iperereza, yatangiye gupanga uburyo asubira muri Amerika. Ariko mbere yo kugenda hari icyo yagombaga kubanza gukora. Ponzi yakoze sheke mpimbano y'umwe mu bari abakiriya ba banki yakoreshaga ashaka kubikuza amadolari 423. Aya ngaya Ponzi yakekaga gukora amafaranga makeya ku buryo nakora kuri konti nta muntu uza kurabukwa. Ubwo arakigerageza gutanga iyi sheke ngo bamuhe amafaranga, yese afatwa byoroshye cyane, biza kumuviramo igifungo yamazemo imyaka itatu.
biba n'intangiriro y'ibindi byaha yaje gukora nyuma ndetse n'ibifungo bitandukanye agendaga ahabwa. Mu yandi magambo, Ponzi yaratangiye kuba ibandira uharwa uhereye uwo munsi. Amaze gufungurwa, yahise asubira muri Amerika atangira gukora ubucuruzi bwo kwinjiza magendo abataliyani muri Amerika nyine. Iki cyaha nacyo yaje kugihanirwa afungwa imyaka ibiri mu mujyi wa Atlanta. Umunsi umwe ni mu 1917 bwana Ponzi wari ufite imyaka 35. Icyo gihe nibwo yahuye n'uwaje kumubera umugore we Rose Gneco, baza gushyingiranwa mu mwaka wakurikiyeho. Nyuma y'ubukwe, bwana Ponzi yatangiye gukora utuzi dutandukanye. Yakoze nk'umwiduka rya sebukwe no muri kompanyi yinjizaga ikanohereza ibicuruzwa mu mahanga biva muri Amerika. Kubera rero igihe yari amaze muri business yo kwinjiza ndetse no kohereza ibicuruzwa mu mahanga, nyuma y'imyaka ibiri, ni ukuvuga mu 1919, umunsi umwe yakiriye ibaruwa iturutse mu ikompanyi yo muri Espagne yamusabaga kuyamamariza ibicuruzwa. Muri ibaruwa yakiriye yasanzemo agakarita gato kitwa RC. Aka gakarita umuntu yabaga gafite yabashaga kohereza ubutumwa mu mahanga akoresheje iposta ntagira igiciro atanga. Ponzi akibona ikarita yahise abonamo umushinga munini cyane kandi kugiye kumukiza. Yatekereje kujya yiyoherereza ubutumwa mu bihugu bitandukanye kugira ngo abashe kubona ayo makarita ku bwinshi. Maze amakarita amaze kugwira, nawe atangira kuyagurisha. Mu 1920, noneho Ponzi yashinze ikompanyi yise Securities Exchanges Co, aho yagurishaga imigabane ya stock ya baringa ndetse agashishikariza abantu gushora muri kompanyi ye. Ubundi akababwira yuko abungukira ku kigero cya 50% mu minsi 90 gusa, 50%. Aya mafaranga iyo yakiraga aho kugura imigabane kugira ngo bizabungukire nk'uko yabivugaga, ahubwo ahita agashora muri business yo kugurisha udukarita twa IRC. Aya mafaranga yari yagiye yahabwa n'abantu bagiye batandukanye, batangiye guhomba rero, ariko akomeza kwizeza abantu yuko business iri kugenda neza kugira ngo bakomeze bamwizere bashora amafaranga. Amafaranga y'abashoramari bashya niyo yahitaga akoresha akishyura abashoramari ba kera babanje kumuha amafaranga, akababeshya yuko amafaranga arimo agenda yunguka ko mu minsi mikeya agomba kuyabasubiza. Ubuyobozi bukuru bw'iposta Universal Postal Union bwamaze kumenya ko hari abantu bakoresha amakarita ya IRC mu nyungu zabo bwite kandi bakagurisha ku bandi bantu, iposta yafashe icyemezo cyo guhagarika amakarita. Na nyuma y'ihagarikwa, Ponzi yakomeje kwizeza abakiriya yuko ibintu byose bimeze neza rwose. Iperereza ryakozwe n'ikinyamakuru cya The Boston Post cyari kiriho icyo gihe, niryo ryashyize hanze ibikorwa by'uburiganya bya Charles Ponzi, bituma ahita anahagarikwa kwakira ayandi mafaranga aturutse ku bandi bantu bashya kugira ngo abanze yishyura abo yari afitiye amadeni bose. Bivugwa yuko amadeni yari afite yageraga kuri miliyoni imwe y'amadolari ya Amerika. Ponzi byaje kumukomerana, hazamo n'ubutabera nyuma, ariko aza guhamwa n'ibyaha bya fraud, akatirwa igifungo cy'imyaka 3 muri gereza. Ni igihano cyari gitoya ugereranyije n'amafaranga y'abantu yari yarariganyije agenda ashyira mu mifuka. Imyaka 3 yonyine Ponzi yamaze muri gereza ni nkaho nta kintu yamwigishije, kuko ku munsi wa mbere agisohoka muri gereza yahise agerageza kongera gutuburira abantu by'ako kanya. Ponzi yarabizi neza yuko niyongera gufatirwa mu byaha nk'ibi ngibi agomba guhita yoherezwa iwabo mu Butaliyani deportation, cyangwa se nanone akongera agahabwa igifungo. Ariko ibi ngibi ntacyo byari bimubwiye rwose, aho kugira ngo areke ingeso yarimutse ajya kuba muri Floride, kwari ukugira ngo abariho akorera ubundi butubuzi ku bantu batamuzi. Aha mu mujyi wa Floride yafunguye kompanyi nshya ayita The Copon Land Syndicate, aho yashishikarizaga abantu gushora amafaranga yabo bagura ubutaka mu bice bitandukanye byo muri leta ya Floride kandi bakabungukira amafaranga ari hejuru cyane. Amafaranga yose yacaga mu biganza bya bwana Ponzi. Ibi ngibi nabyo ntabwo byamaze kabiri kubera yuko Ponzi yarongiye aravumburwa atangira guhigwa bukware kugira ngo afungwe. Yagerageje guhindura isura ngo yiyoberanye, ariko biranga ibi by'ubusa arongera arafatwa. Ponzi yatangiye guta umutwe kugera n'ubwo yandikiye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wari icyo gihe Kovin Coolidge ngo amugirire imbabazi rwose. Yanagerageje kumenyesha Mussolini wategekaga Amerika icyo gihe.
ikibazo cye, ariko nta muntu n'umwe amuteza amatwi. Ponzi yarongeye ajya muri gereza arya imyaka 7. Agifungurwa, ese yoherezwa iwabo mu Butaliyani, ndetse wari umugore we Rose Gneco ahita mwaka gatanya. Imyaka yari isigaye y'ubuzima bwe bwose yose yayimaze habayeho mu bukene bukabije cyane, nta n'urwara rwo kwishimagira. Yaje kwitaba Imana mu 1949 mu bitaro by'abagiraneza, nabwo byari biherereye mu mujyi wa Brazil. Ibi ngibi nibyo bitanga isomo rikomeye cyane, yuko kenshi business zo kunguka cyane abantu batanze amafaranga ahantu batizeye neza, mu bigo bitazwi yuko ari iby'ubucuruzi neza, nta kabuza guhomba biba biri hejuru cyane. N'ubutubuzi nk'ubu ngubu abantu bagenda bakora ku mbuga nkoranyambaga, abantu bagashyira abantu hamwe bababwira yuko bafite business zishorwamo amafaranga, ko ikintu ukora cyonyine no kuba amafaranga bakayakungukira mu gihe gito, kwijanisha riri hejuru cyane. Hari n'igihe babanza bagahereza amafaranga abantu bamwe b'ingenzi cyangwa se bagitangira, bakabereka ko bya bintu ari byo. Nyuma y'igihe gito abantu bamaze kuba amafaranga menshi bakaburirwa irengero. N'iyi Ponzi scheme biriho byinshi cyane, nuko nguko abantu benshi babigenza. Kuri ubu badashaka kwigora no gukora ibintu byinshi mu bijyanye n'ubucuruzi, ahubwo bagafata amafaranga ya Paul bakabanza kuyishyura Petero, hanyuma nyuma andi bazafata ya Yohani na Charles bakayabika yose. Ninahanga turangije inkuru yacu ya Charles Ponzi, wabaye urugero n'isomo ku batubuzi bose babayeho mu kinyejana cya 20. Ibihe byiza mwese, naho ubutaha.